Umva Josiya, reka nkubaze, Inkuru y'uriya muhungu ngo niba ngo mukundana, niba mudakundana, ngo niba bigenze gute, bimeze bite? Uwuhe? Ufite fiancé? Ufite iki? Banza umbwire ukuntu wabyumvishe nyine. Ariko ngo ari hafi gutera ivi. Nyine we Cyangwa bimbwire. Yarariteye. Bimbwire. Umva, ngewe reka nkubwire, numvishe ku kazi inkuru ni Josiane, ahantu hose inkuru ni Josiane, ngo Josiane ngo afite fiancé, ngo Josiane ngo afite umuhungu bakundana, ngo Josiane ngo ntagishaka no kwamamara, ngo ataziburira umugabo. Mbese ibintu byarashyushye. Umva, bimeze bite? Nyine umva ukuntu iby'uwo muhungu ukuntu bimeze. Uriya muhungu nyine nanjye simbizi pe. Nagiye kubona mbona interview gutyo yayikoze. Yayikoze ku Nyarwanda, ariko nyine turaziranye nk'uko nawe tuziranye pe, bino bisanzwe. Nyine yaramfannye, ankorera campaign mu gutora, baratora, mbega ni umufana usanzwe. Ubwo rero nyine nagiye kubona mbona akoze inkuru ngo Josiane turi inshuti, ndi umukunzi wanjye, ngo twakundanye akimara kubona pasi Rubavu, ku buryo nanjye nyine byarancanze. Ariko ibyo byo nyine yarabapfunyikiye. Nese ubwo ntabwo mwari musanzwe mukundana? Wenda ni urukundo rwo muri primaire cyangwa rwo muri secondaire rwazutse, bimeze Oya, bite? maze niba baranabikurikiranye nyine, niba baranabikurikiranye, yavuze ko ngo twamenyanye nyine icyo gihe nyibona pasi. Ubwo si urukundo rwo muri primaire ruhe kandi? Kuko mana njye, umva, ngewe ubwo nari nicaye nzi ngo Josiane, ngo nari ntegereje save the date n'amatsiko menshi. Utegereza nyine atuye munsi yo kwa Hebata. Ariko nyine ngo social muri ugiye kumutwara abafana. Umva, wabitekereje ute buriya kuzamuka ukajya kwifotoreza kuri stage ngo social muri umutwara abafana? Oya nyine, urabona twari turi mu gitaramo, kandi mu gitaramo hari igihe kigera nyine mwishimye cyane. Ubundi social byari byanarangiye, ubundi byo byaragiye. Ubwo abafana bakajya baza banyifotorezaho, banyifotorezaho, banyifotorezaho nyine, mbega tugeze mu bintu byo kwinjoyinga tu. Social rero yari arimo araririmba hepfo yanjye, nanjye ndifotoza nyine, ubwo biba bigenze kuriya, uretse ko nawe yarabibasobanura aravuga ati zari joke. Umva, reka tubyite gapapu y'abafana se. Umva, reka ibyo Oya. tubyite gapapu. Cya ntabwo ari gapapu nyine, ntabwo ari gapapu. Umva, neza neza abantu ugiye kuzabatwara isukari, abo utwarira abafana, aba ari abakunzi bawe, abo ugira gute? Oya, gapapu yo ntitwayitaga, ntabwo twayita gapapu, ariko ubu se birashoboka yuko natwara abafana be kubera njye nkahagarara hafi ye, ariko ari stage gusa ra? Umva, ubwo nyine ubwo menye ko iby'umukunzi nta bihari, ni umufana wawe usanzwe. Menye ko Ni no gutwara umufana. abafana ba Social Mula ibyo bitarimo. Iby'abafana bo rwose kabisa gusa, ariko nawe buriya nta nubwo nawe byaramuca nyine. Urabona iyo ikirori kirangiye musubiramo mukareba nyine ukuntu byagiye bigenda. Mbega njye narabibonye, nyamaye imisozi noneho social, mbega ukuntu wabonaga abantu bari no kurya umuziki, ariko ubundi abantu baryaga umuziki kuri harimo kumenya ubatwara gute. Bose bari bagezeyo kabisa, bari mu byabo nyine, abandi ubwo urumva abafana nyine be bari barimo barumva umuziki, nanjye abanjye turi kwifotoza Ubu inyuma se ko udakora byacitse. umuziki wamutwara abafana gute? Ni ikibazo. Ko udakora umuziki, ubundi wamutwara abafana gute? Ntabwo byashoboka. Urumva nyine ni umuhanzi, nanjye ndi miss, ubu se koko Ubwo se ntaho ibyo bihuriye? Bihurira he? Uretse ko nyine byari joke nyine zo kwisekereza abantu, yajyaga yisekereza abafollowers biwe.